Yewe, uba ahantu hose ungeza njye ni aha ngaha. Gutwara abasinzi ni ingorane. Ato we. Burya manyo. n'abanyeya. Aha ngaha utakabona ngo amafaranga aba yagiye manyo. Aha niho ungeze ndateka inda neza. Ye, natega indi, nkatega indi, naje bikagera nkatega indi. Utagwa muri ruhurura se? Yagiye kuruhuka be. Ese aho ni mu rugo se? Njyewe aha ni mu busitani. Dore ifoto, dore ifoto koko ni manager muvugana wa koko. Basi ngwino wicarira hano haruguru. Ni icupa uza kugura? Ima nkubite hose. Oya men. Ima aya nkubite. Mafaranga kuyabona, ah. Koko ese byagenze bite, mushyitsi wacu? Ndi kwizihiza ibyishimo by'uko Imana ndamukije amahoro, nta bindi men. Bakunzi bacu, ngo hano ni hehe? Dore ukabya have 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 koko the jam. Ndi mu busitani iwanjye, mwahabonye. Ese byakwiye? Njye negera, reba mfite piscine man, mwazanye na kamera wolo noneho ubu ngubu. Adashyaze. Yes, kangiye nkusuhuza aho uri hose mu bice bigiye bitandukanye, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba muri rusange. Aha turi mu Biryogo, turi kumwe n'umukobwa muri rusange nk'uko murimo murabona amashusho agenda atugaragaza mu byo ubona byose. Nuko uno mukobwa tugeze ahantu tuvuye mu kazi, tujya tubona umukobwa wigize nk'umusinzi ahantu hose. Muri rusange murabizi amakuru yose aba ari ku gihe, ibintu byose bigiye bitandukanye tugenda tubibagezaho. Of course iyi ni Kigali 250, turabereka buri kimwe kigiye gitandukanye kandi nizere ko subscribe, like, share ndetse na comment wamaze kwitera. Ni Koko de Jam, twari turi mu Biryogo tuvuye mu kazi. Of course tugiye kubona tubona tumunye mu muhanda yasinze, kugira ngo buri kimwe cyose tugende tukibageza. Ukomeza ukurikire amashusho yacu agenda atambuka, ukande subscribe, like, share ndetse na comment. Yicaye hasi buri kimwe cyose yaraburije. Murimo muramubona uburyo ameze mu muhanda. Ese ageze ku ruhe rwego rutuma amera gutya? Muri rusange abahisi n'abagenzi bakomeza kumureba ndetse banamwibazaho mu bice byose bigiye bitandukanye. Of course mwenyewe ni Chakatu Chakachu, ni Ishaka manager. Ndi kumwe na njya muri inyuma, kameramani wanjye of course ari imbere. Muri rusange nizere ko buri kimwe cyose ku murongo turagenda tukibagezaho. Yateje embouteillage mu muhanda. Muri rusange arimo aratega umumotari, hanyuma sinzi ukuntu biza kugenda. Muri rusange reka dukomeze dukurikirane buri kimwe cyose. Kunzi bacu, nizere ko dukomeje kugendana natwe. Ayurira imbere, ayurira imbere, nanjye ndagenda mbereka buri kimwe cyose kigiye gitandukanye. Motari ubusobanuro motari arimo aramusobanurira byanze, arashaka kwigendera. Ese Koko de Jambo ibi ngibi arimo arabikorera iki? Muri rusange ni umukinnyi w'amafilimi agiye atandukanye. Hari umutipe tubona urimo uramwitambika. Ikigaragara araza kuyitega. Ese biragenda bite? Turaza kumwomeka. Ikigaragara aho utubari twafunze, abana baracyanywa urwunge. Muri rusange reka turebe buri kimwe cyose, reka turebe buri kimwe cyose kigiye gitandukanye. Yifashe bite? Twagiye, motari aramutwaye. Komeza ukurikire Kigali 250. Of course mwenyewe nitwa Chekatu Chekatu kina na babi motari wanjye. Ahantu hose turagendana kugira ngo dore ko staff zose zimeze. Muri rusange buri kimwe nababwiye ko nzajya ngenda nkibagezaho. Twaje gusenya inkuta zanze gusenyuka. Iyi ni Kigali 500. Of course iri kumwe na Didier kuri kamera. Motari, uwo muntu w'imbere mugendane, kuko iyo mbonye yicaye kuri moto nk'umusazi, ese yaravuye he? Nibiza kudukundira turaza kuganira nawe kugira ngo tumenye ese bimeze bite. Nibyanga turaza nyine kubyihorera. Abakunzi bacu, nababwiye ko buri kimwe cyose nzagenda nkibagezaho. Nari mvuye mu kazi, of course, nigire gushaka damaje mu Biryogo, ndabona umwana w'umukobwa yanditse 8. So bakunzi ba Kigali 250, kabuno yagaheneretse. Ibyo dukora byose tubikorera mwebwe, ntabwo muzigera mubura amashusho. Reba uburyo yicaye kuri moto, dore, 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 ndebera rwose, ndebera. Abamotari baragowe. Dusuhuze abamotari bose aho bari mu mujyi wa Kigali, dusuhuze n'umumotari untwaye. Ibyo tugenda tubara mu muhanda baragahoma, agiye kwambara ubusa, arimo arishimashima. Turagendana nawe, tugendane nawe intambwe ku yindi, urugendo ku rugendo. Ni Kigali 250, of course, cheke tu cheke cu mwenyewe. Umugabo udakina n'abana, ukina na babi. Ushobora no kudukurikira kuri tufa 250, subscribe, like, share ndetse na comment. Muri rusange turagendana nawe. Gusa izo karitsiye ngezemo zo mu Gitega, uyu mukobwa mu gihe twamugwaga gitumo, niho yari atuye. Muri rusange mata nta aramutse ambonye baba nkoreye ikosa. Gendana nawe, cameraman wanjye we. Ntabwo bikunda, urahabona. Njyewe niyo natayigura nshaka cyangwa nkayo uziyikurire, uziyikurire cyangwa nigendere, nigendere, nigendere. Njyewe itware, genda, genda wewe. Uba ahantu hose ungeza njye ni aha ngaha. Gutwara abasinzi ni ingorane. Ato we. Burya manyo. n'uwanyeya Aha ngaha utakabona ngo amafaranga aba yagiye manyo. Aha niho ungeze ndatega inda, ye natega indi, nkatega indi naje bikagera nkatega indi. Ayi. Yes, bakunzi bacu, dukomeje gukurikirana twamuze Mukurikirane mpaka ikibazo. Cameraman, ahantu hose hafate abaturage ni benshi ku muhanda nyine, barimo barareba n'umwari n'umutegarugori, buri kimwe cyose. Reba, reba ka kantu murimo murafotora ngo Aya ni amafaranga bantu kugira ngo yatawe urukweto. Ariko nkamwe muba muhagaze nkanga nk'ubu ngubu, twe ntabwo tuba dufite iwacu duhagarara. Kwigendera gusa ibintu byinshi aya. Umva, nanjye mfite akavomo, ntacyo wazumbwira. Njyewe nimba mfite ikofi ngomba kunywa iyo nshaka, imwe ishiramo na bya ngufu na bya byose bishira, nta n'ibintu nta satani aba yahereye. Abamuhaye cyangwa n'abamuguriye. Ceceka. Yes, bakunzi bacu, twagerageje kumukurikirana ahantu hose, turacyari kumwe nawe. Kubera akavuyo k'abantu bari mu muhanda mu rwego rwo kubaza kwirinda COVID-19, ageze ku kiraro hariya biraza kugenda bite? Noneho yaguze Primus arayi, ntabwo azagwamo. Tara wakabyarawe. Bakunzi ba Kigali 500, 250, subscribe, like, share ndetse na comment. Ni Koko de Jam, muramusanga kuri Koko. Nguwo, asante sana. Ati ndayinywa rwose, n'ubundi nta gikwe, n'ubundi nta imumenetseho. Ase ubu ni ukubera iki? Nitsimbye ahantu hagiye hatandukanye, nakoze byinshi bigiye bitandukanye, yambutse ikiraro arazamutse. So ahantu hose twitsimbye turagendana nawe. Kameramani wanjye bari muri deal ze zigiye zitandukanye. Abantu ni benshi mu muhanda mwana, buri kimwe cyose. Bakunzi bacu, ibihe byiza kuri mwese. Like, share and subscribe kugira ngo buri kimwe cyose tugende tukibagezaho. Za gukora urutambwe ku rundi, metero ku yindi, buri kimwe cyose muri rusange turagendana nacyo. Ariko ngusaba komeza wirinde COVID-19, ambara neza agapfukamunwa, ukarabe amazi meza n'isabune. Reka tuguhe umwanya wa buri kimwe cyose, ukomeze mukurikirana nk'uko twahereye mu Biryogo tugendana nawe. Yateze moto, ibyo yakoze kuri moto mwabibonye. Hari aho twageze abantu baba benshi mu muhanda, turakatinga, dukomeza gukora buri kimwe cyose muri rusange. Inkweto azifite mu ntoki, ati inkweto zanjye ntabwo ndi bugusige. Anyura ku baturage ati gutya na gutya. Bakunzi ba Kigali 250, urutambwe ku rundi, aribyo twagiye tutabereka kubera ko abantu ni benshi mu muhanda. Ati umukobwa w'umusitari, ati aha nzaba ndeba, ati icupa ryanjye sindisiga, ati inkweto zanjye sinzisiga, dread zanjye nazishyuye ayanjye, buri wese amenye ibye. Umuswahili ati shauri yako, menye ibyawe. Ageze impande ya Ruba. Mana Nyagasani waremye isi n'ijoro, dufashe n'ubundi uru rugendo waryanyemo natwe. Ariko icyo ngiye gukora muri rusange, tugeze, Mana yanjye, tugeze ha aricaye, ati ndicaye. Kameramani ngiye kumuvugisha, muvugishe. So bakunzi ba Kigali 250, yo gushaka uburyo nibumuvugisha. Ready? Fata umugozi neza tugenda. So of course igihe twahereye twitsimba, yewe yewe sister, uramenye utagwa muri ruhurura. Have, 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 sister. Coco de Jam, Coco de Jam, sha utagwa muri ruhurura. Coco de Jam, Coco de Jam. Cameraman, ugendane natwe kugira ngo buri kimwe cyose dukomeze tucyereke. Koko ni manager ba, koko ni manager. Nta kintu waza umbwira, njyewe ni mu byanyu, ndimo ndakora ibyanyu. Koko de Jam, bakunzi ba Koko de Jam. Ndakumva. My name is Jaketu Chekechisi Kamanaya, ni Kigali 250. Babaye iki? Hari ikintu ubona ndabona natari. Bamwe urwunge. Hafi utagwa muri ruhurura se. Yagiye kuruhuka be. Esa abo ni mu rugo se? Njyewe aha ni mu busitani. Dore ifoto, dore ifoto. Koko ni manager muvugana wa? Koko basi ngwino wicarira hano haruguru. Ni icupa uza kugura. Ima nkubite hose. Oya men. Ima aya nkubite. mafaranga kuyabona, ah. Koko ese byagenze bite mushyitsi wacu? Ndi kwizihiza ibyishimo by'uko Imana ndamukije amahoro, nta bindi men. Bakunzi bacu, ngo hano ni hehe? Dore bakabya have, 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 have. Koko de Jam. Ndi mu busitani iwanjye, mwahabonye. Ese byakuye? Njye negera, reba mfite piscine man, mwazanye na kamera wala none ubu ngubu. Adashyaze. Ariko manager, kumbe ni wowe mwe. Ni mwebwe. Wewe we, ako cameraman cyangwa? Ayi. Oya, ubu ngubu bivuyemo none se. Ari mu rugo se? Ngiye koga muri piscine yanjye, nta n'ikintu mwaza muvuga. Nawe nimba unabishaka umbwire mwogeshe men, nta bintu byinshi. Ahiye. Ariko ubundi ngomba mpagaze ibyangu, aya ni amafaranga. Oya. Igiti kitakwiye. Oya, ntaribi, njye nta n'ikintu naba. None se twiganirire. Tuganire men, ariko nawe nyine banza ushyiremo agakoni. Shyiramo agakoni. Nyine utagwa muri ruhurura. Iriya ngo ni piscine. Reba. Mwese udatashye iwawe, wowe ukarara hakurya ukaba ujemo hano. Harya ubundi bahandi mu rugo urahazi hariya? Zanditse. Dore ah, dore ngaha ibipangu mbese ubundi kwana urebamo ubwacyo cyonyine hagahita hayaga, hagahita hayaga. Abadamu ntabwo ukibigisha Reka. gusuhuza abagabo. Aya nibagenda, njye narabikati. Ubwo nyine uwize yarize, utayize safini. Basi twigire iwawe tuve mu muhanda. Akoze. Ni njyewe, nta kibazo. Uyu bamwita nde? Mwita Deni. Cameraman Deni, yes, Deni ni mwebwe. Icyakoze wala ubu ni hustler, hustler man. Hustler, hustler, we. Bakunzi bacu, dukorera mwebwe, buri kimwe cyose dukora tugikorera mwebwe. Ni Koko Koko. Mwari mwaje kunsura. Uracyafite YouTube? Njyewe se? Eh. Nta cyamamare cyayibura, ko waranyibagiwe. Eh? Waranyibagiwe. Oya, buretse. Mani batse nkajya gukaraba aho Oya. gake. Tugiye gukaraba. Tudukeya me. Ngo buretse nyine ngufate, tugiye gukaraba. Isegonda Cameraman. imwe gusa. Ngo tugiye. Ariko Nyine ngo ukandage kuri iyi sikari wayumvishe men. Eh, ah, buretse. Wayumvishe ariko. Buretse nyine. Eh, Buretse basikara, sibyo? Eh, nabireba. Wumva tuza nyine. Gafata kutuzi duke ariko men, dore inkweto mba nanze kwanduza, inkweto yanjye kuyoza biramen. Ngo buretse giremo hara. Buretse amazi. Dukeya men. Wajya muri ari hepfo niyo meza. Eh. Ase waraye he? Njyewe naraye ndi muri hit, naraye ndyoshye, kandi nawe urabona ko ndyoshye. Ese rero bwo byemeye. Nta bintu byinshi, hari ubwo narengeje umubare. Urasa nabi Pascal. Ariko warengeje? Oya, nabasuje se nkarabye kugira ngo mbasuze, ntabwo ikibi ni ukurenza umubare w'abantu. Ese wakaragira amazi meza arahari? Oya, nta kibazo. Bakunzi ba Kigali 250, dukorera mwebwe. Ngo iki? Koko uzi ukuntu usa? Njyewe se? Eh. Njyewe nsa neza ndiyi. Wajyamo hari basi yo koga hari. Hehe se? Hari. Oya, hariya baragwa. Hari abarapfa. Ubu urabona nta bwenge mfite. Umusinzi azi ubwenge. Ubu se nimba nabuzi ni wowe? Cameraman wagendanye na. Wanyuye se? Eh? Cyane icyo. Uzi ahantu twahereye. Dore n'agapfukamunwa ntikemewe se ko iyo ugeze mu rugo ugakura. Hajya twagukunde wari ukambe n'ahantu hose. Oya we. Koko the jam. Ni idumbu mbone se. Oya. Aha ngaha abantu bapfira, uzi ko ari kuri mazu. Mani. Bakunzi ba Kigali 250, aho twahereye, munyemerere ibindi byose tuzamushaka ari muzima, ari sérieux, kugira ngo tuzaganire nawe. Reka dusoreze wenda ikiganiro hano. Koko watuganiriza se amagambo? Mani kambanze njye mu rugo meze nabi. Ngo reka banze ujye mu rugo ameze nabi koko. Ngo dutahe ujye mu rugo. Reka niyuhagire. Oya, oya, dutahe ujye mu Nyine rugo. turataha me, turataha me. Ninde wakubwiye ko njye mpfa nk'aba? Baroroshye kandi njye ndakomeye. Baroroshye kandi. Batwore me. Bakunzi ba Kigali 250, ibigaragara byose deni njye numiwe. Baba we, ako mana wapfa aribuze, mbabarira unyerekanira iyi ruhurura arimo yerekana ahantu hose n'inyuma yanjye hose. Mva ko nakoze kenshi, ugira umushyire, ugira umushyire, ugira umushyire, arimo aroga. Sina nta musore wazamo atarapeje. Ata. Iyo wazanyemo nk'umwana umeze. Urimo urongera amazi se? Urimo urongera amazi? Tuba turi mu kazi wakira, twebwe ubundi ahantu hose uzakubona. Akunda abaye disi koko. Mbese warasaze, wasaze, uri muzima? Njyewe? Ntibibaho. Mbese ko ntari mbikuzi? Mani ndazamu muve mu ndebera, muve mu nzira, njye mpita nira intambwe, mpita nurira kaci rimwe. Ahita turakora. Arazamutse, umusinzi, umusinzi, umusinzi. Ikigaragara ageze. Ntabwo nazamuka aho ngaho, reka reka. Cameraman, twagiye, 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 twagiye. Ibigaragara byose reka dusoreze, reka dusoreze aha ngaha. Hagarara aha ngaha, reka dusoreze. Bakunzi ba Kigali 250, twahereye mu muhanda, ibyo mwabonye byose mwabibonye. Aha duhagaze, tuhagaze muri ruhurura y'amazi, ruhurura anyuramo amazi agiye atandukanye. Mubonye ibyo yakoreyemo. Reka mu rwego rwe tumwihorere agiwe, tuzaganira nawe tumubaze byatewe n'iki kugira ngo amere kuriya, byagenze gute, ese Koko the Jam yaba yarasaze? Kugira ngo unamumenye neza, mukurikire kuri Koko TV kuri YouTube. Icyo tumuziho ni uko yigisha imibanire y'abari n'abategarugori, ndetse n'uko mu ngo zigenda zubakwa. Ni umukinnyi wabiciye bigacika, ariko ku munsi twari twaramubuze, twe tuve mu kazi duhita tumubona yasinze. Subscribe, like, share ndetse na comment. Ni Kigali 250, komeza ubane natwe mu bindi biganiro bigiye gukurikira ibi ngibi. Nitwa Ceketu Cekecu Isaka Manage, umugabo udakina n'abana, udakina n'ababi. Peace and love.